ndabasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mwese munkurikira ku isaha y'agaciro no mugisha kongera kubana namwe kandi no mugisha okongera kukubona imbona kubone amen aho uri hose urimo unkurikirana kuri televiziyo kuri radio kuri mudasobwa kuri ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kuri telefone yawe wicaye mu nzu cyangwa se ugenda cyangwa mu modoka aho uri hose reka dufata agakanya gato tubanze dusenge kandi duce bugufi hanyuma tuze gukurikizaho ijambo ry'Imana ndizeye ko Imana itugirira neza Imana idufasha kandi Imana idukomeza amen reka dutangirane isengesho Uwiteka Mana ikomeye Imana y'imbaraga Imana y'ububasha Imana idasanzwe Imana nyamana kandi Imana nziza duciye bugufi imbere yawe tugushima tuguhimbaza ko utugirira neza kandi udukomeza ndasaba umugisha mwami kuri buri muntu wese ungurikira umugisha kuri buri muntu wese uri mu nyumva umugisha kuri buri muntu wese urimo ufashwa n'ibiganiro duhora dukora umugiriye neza ngiye kuvuga ijambo ryawe unyuzuze amavuta yawe nawe mwami uho umugisha buri muntu wese wicaye kuntegera umwe access muri trone yawe agere ku ntebe yawe aho yumva ijambo ry'ukuri ijambo risizwe ijambo riva iwa ndagushima ko uri kumwe natwe kandi ndagushima ko utwumva ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Ndabasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mwibuke ko turi mu kwezi kwa 12 Ukuboza ni ukwezi kw'ingororano yo gutoneshwa reka mwibutse ko uratoneshejwe muri uku kwezi ndizera ko mu by'ukuri aya mezi 11 yose uciyemo wagiye kubona ukuboko kw'Imana mu buryo bumwe n'ubundi ariko noneho witegure gutoneshwa n'Imana mu mutima wawe mu marangamutima yawe mu buzima bwawe Imana ikomeze ikugirire neza amen ijambo ndi buganire namwe ni ijambo rivuga ngo waratoranijwe ni umutwe w'ijambo waratoranijwe ese umuntu yatoranywa ataratoneshejwe ni gutoneshwa gutoranywa mu bantu ni gutoneshwa nk'urugero ukisanga aho uri mu giturage umukuru w'igihugu araje abantu bose bakajya kumwakira nk'uko bisanzwe genda mukajya muri stade cyangwa se akagenda cyangwa mu biturage abaturage bose bakamwiruka inyuma byanaba ngombwa bagahurira ahantu hanyuma umukuru w'igihugu akavuga ngo uriya ndamushaka abantu bakakuzana yarangiza akabwira abantu bose bari aho ngo uyu kuva uyu munsi turatahana iwanjye araba mu ngoro yanjye azajya asangira nanjye muri make araba umwana wanjye abantu bose bari aho baratangara cyane bavuga ngo he n'umwana wanjye batari bakuzi batangira kukwibazaho rero ni mwene nde abandi turega twatwara birose abandi ati ticeceka bari abantu bagiye umugisha cyangwa se atari ko se kuki atari njyewe vraiment byabayeho niko umuntu yakwibaza kuki atari njyewe byabayeho abantu babitekereza abantu babivuga uko bifuza ariko wowe ubugiriwe amahirwe yo gukurwa mu bandi ukajya kuba ibukuru gukurwa mu bandi ukajya kwibukuru niko gutoranywa
kanange urundi rugero mu bakobwa bose hari umwe wakuyemo uramutoranya mu bakobwa bose ngo ni umugore wanjye uwo kurumva ko uwo ni umwe mu bakobwa ibihumbi wahisemo haje abakobwa benshi ibihumbi imbere yawe ari kuriya umuhitamo mu bahungu bakwirutse inyuma bari benshi ari kuriya umuhitamo gutoranywa rero ni uguhitamo umuntu mu bandi benshi ntacyo mupfana ntaho muhuriye nta kintu gitangaza byo ndafite ariko akaba ari we wiyumva ukumva mukunze ndashaka uri amen ubwo ni ubuntu rero muri ku kwezi ko gutoneshwa ku butoni ndagira ngo nganire nawe kuri aspect imwe ku ngingo imwe ivuga ngo gutoranywa reka turebe mu gitabo cya Yohana ibice 15 ku murongo wa 16 Yohana 15 umurongo wa 16 simwe mwantoranije ahubwo nije wabatoraniye kandi mbashyiriraho kugira ngo mugende mwere imbuto imbuto zanyu zigumeho kugira ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye akibahe iri jambo ritangira rivuga ngo simwe mwantoranyije ndagira ngo umenye ko uru rugendo rwo gutoranywa nta ruhare wabigizemo urugendo rw'uko Imana yaguhamagaye nta ruhare wabigizemo mu magana y'abantu mu magana y'abanyabyaha ni wowe iwanye Imana yahamagaye mu magana mu bihumbi by'abantu ni wowe Imana yagize kuba pasiteri wanyu ni wowe Imana yagize kuba umuvugabutumwa ni wowe Imana yagize kuba umuririmbyi ni wowe Imana yahaye uwo murimo cyangwa se ni wowe Imana yahamagariye icyo kintu mu magana menshi iyo ni privilege cyangwa se na mahirwe atangaje na mahirwe menshi kubona mu bantu benshi ari we wakuwemo ese wari watekereza impamvu wakijijwe wari wibaza impamvu wakijijwe ese nuko utapingaga ese nuko utateraga impaka ese nuko utarwanyaga basenga ese nuko wavutse bikurimo oya hari ukuntu Imana umwuka wari yakugendereye yumvisha umutima wawe uhitamo kuko ngo Imana yaragutoranyije mu magana mu bantu benshi ikwereka inzira y'umusaraba urayiyoboka wakere Yesu nk'umwami n'umukiza wawe none ubu uri umwana w'Imana amen rero Yesu aravuga rero aha ngo simwe mwantoranyije ngo ahubwo ni njye wabatoranyije ijambo ugomba kumenya aha ni iri gutoranywa hari amagambo meza hano nkane hari ugutoranywa hari ugushyirwaho ngo ugende ukore hari ukwera imbuto nziza cyangwa se z'urukundo hanyuma hari ugusubizwa amasengesho ibintu uko ari bine nibyo biri muri iri jambo gutoranywa waratoranyijwe wibaze kuba uyu munsi witwa umwana w'Imana ndagira ngo ubitekereze uri umwana w'Imana natangiye mbaha urugero rw'umukuru w'igihugu ibaze kuba umwana w'umukuru w'igihugu ntacyaba yarahisemo ngo azavuka ari umwana w'umukuru w'igihugu nobiriza Imana irabikora nako ikorwa n'Imana nawe noneho wisanze waravutse mu rugo rw'Imana uri mu rugo rwa data n'umugisha ukomeye uku gutoranywa rero nta ruhare wowe wabigizemo n'Imana yabigizemo yagutoranyije mu banyabyaha benshi igutoranya atari ukuri igitangaza igutoranya atari uko uhambaye igutoranya atari uko ufite amashuri menshi cyangwa se ufite ubwenge bwinshi
cyangwa se ubutunzi bwinshi cyangwa se uva mu muryango uhambaye cyangwa se uva ahantu hakomeye oya yaragutoranyije mu magana menshi y'abanyabyaha yaragutoranyije amaze kugutoranya icya kabiri ngo ushirwaho ngo ugende uhabwa inshingano appointed uhabwa inshingano chosen appointed uhabwa inshingano umva ngo mbashiriyeho kugira ngo mugende urahamagawe hanyuma none wawe inshingano genda ukora ibi nibi nibi imana hari ikintu gikomeye ikora ntabwo twavutse kubwa impanuka oya mu buryo bw'urukundo rwayo yaduteranyije mu nda z'abambamba agace ku kandi kugeza igihe umubiri wabaye ubuzima buraza bukeye yemera ko tuza ku isi imana rero ntiyadukuye mu bitekerezo byayo ngo idukure mu bwami bwayo ituzane kuri iyi si ngo tuze kwibera abantu baryamye aho tuze kwibera abantu birira abantu binywera abantu biryamira gusa hari umurimo wahamagariwe ese wabuzi icyo imana yaguhamagariye ndagusaba ngo uyu mwaka nturangire utaramenya icyo ugomba gukorera imana uriya mwaka utaha utaramenya icyo ugomba gukora ngo kinezeze imana icyatumye imana ikuzana icyatumye imana itumuvuka birenze wowe ibyo urimo utekereza birenze iyo mibereho uri mucamo birenze ako gahinda ufite birenze uwo mubabaro ufite haguruka winjire ukore ukorera imana uzabona icyo imana izagukorera amen washiriweho kugira ngo ugende warahamagawe gukora ibintu runaka wahamagariwe umurimo runaka kubera iki uwo murimo n'uwawe si uwundi nutawukora uzakomeza uraho wavutse wa murimo nawo uraza n'umurimo wawe n'umurimo wuzuramo wisangamo nta wundi ufite taye y'uwo murimo nta wundi ufite taye cyangwa se igihagararo cy'uwo muhamagaro iyo mwita umurimo uba urimo n'umuhamagaro wahamagariwe ibi n'ibi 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 nta wundi uzabikora keretse wowe buri muntu afite ibye buri muntu afite aho agomba kugera icya gatatu ngo wahamagariwe kwera imbuto nziza imbuto nziza wahamagariwe kwera imbuto nziza imbuto zikunzwe nizihe mbuto urimo wera muri quartier yawe nizihe mbuto urimo wera mu mujyi wawe nizihe mbuto wera mu itorero ryawe nizihe mbuto urimo wera mu nzu yawe nizihe mbuto urimo wera ku kazi kawe twahamagariwe kugenda ngo twere imbuto iki ni ikindi kintu gikomeye cyane kwera imbuto kandi nziza umukristo wese aware ategerezwa kwera imbuto nutera imbuto uzaba ubaye ingumba kandi igiti gitera imbuto bibiliya ivuga ikibazo kizahura nacyo bibiliya iravuga ngo bazagitema amashami nacyo bakirimbure bagitehe mu muriro natwe nitutera imbuto nitutera izi mbuto tuzagera igihe tuve ku isoko tuzagera igihe tuve mu nzira kugira ngo abere imbuto baze rero ndagusaba ngo eri imbuto aho uri eri imbuto mu mirimo urimo eri imbuto ahantu hose uca amen were imbuto mu magambo were imbuto nziza mu bikorwa were imbuto nziza mu bitekerezo twere kwezwa muri wowe n'imbuto z'abejejwe gukiranuka muri wowe n'imbuto z'abakiranutse kuvuga neza muri wowe n'imbuto z'abagwa neza kwihangana muri wowe n'imbuto z'abihangana ndagusaba ngo were imbuto muri bibihe amen ureke gutukisha umurimo w'Imana ureke gutukisha abakozi b'Imana ureke gutukisha itorero ryawe ureke gutukisha agakiza wahawe
reka gutukisha inshingano hawe reka gutukisha umuhamagaro wahamagawe kuko Imana niyo yagutoranyije duhamagariwe rero duhamagariwe kwera imbuto ngo kandi imbuto nziza imbuto nyinshi ziribwaho n'abantu zinezeza abantu amen icyakane ni ugusubizwa kw'amasengesho ijambo rya mbere ni ugutoranywa irya kabiri guhabwa inshingano cyangwa gushyirwaho ngo ugende cya gatatu kwera imbuto nziza icyakane gusubizwa amasengesho Bibiliya yatubwiye ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakiba kubera iki twatoranyijwe na Yesu ahita tujyana kwa se ngo uyu ni inshuti yanjye uyu ni umuvandimwe wanjye rero iyo ngiye kubwira Imana nkavuga ati wambika ikintu mu izina rya Yesu arakiguha ubu ni ubwishingizi ubwo ni ugushyira amanga kandi uku ni ukuri ko iyo umwana w'Imana asenze Imana imwe ushyira amanga mu masengesho yawe wizere ko iyo usenze Imana ikumva Imana irakumva kuko yumvisha abandi kandi izasubiza amasengesho yawe ndizere ko amasengesho yawe hari icyo arimo akora muri bibi tuti komeza usenge kuko uri umutoni w'Imana uratoneshejwe kuko ngo nusenga Imana izakumva rero wicike intege wa mutoni we senga Imana izabikora ese wari uzi kuri umutoni uri we mu ndirimbo za Salomo ibice bitanu umurongo wa cyenda n'uwa cumi umva uko Bibiliya ivuga ngo umukunzi wawe mbese arusha abandi iki yewe wa mugore we w'indatwa mu bagore umukunzi wawe arusha abandi iki gitumye utwihanangiriza utyo amen ngo umukunzi wanjye ku murongo wa cumi ngo arera ngo kandi akeye mu maso ni inyamibwa iruta abantu inzovu dusubiremo umukunzi wawe mbese arusha abandi iki umukunzi wawe arusha abandi iki ngo yewe wa mugore we w'indatwa mu bagore ndagira ngo wumve uyu mugore ni umugore w'indatwa mu bagore ni umugore utandukanye n'abandi ni umugore udasanzwe nawe ni ukumeze uri indatwa mu bakobwa uri indatwa mu bagore uri indatwa mu bantu bose nawe ngo agiye gusubiza ngo umugabo we ngo aravuga ngo ni inyamibwa mu bantu inzovu ni inyamibwa mu bihumbi icumi kuko ngo mu bandi ibihumbi icumi ni ugaragara niwe nahise ni inyamibwa amen uyu ni indatwa mu bagore n'uyu akaba inyamibwa mu bagabo ngo nkubwire mwene data mushiki wanjye nkurikira uri indatwa mu bagore mwene data unyumve uri inyamibwa mu bihumbi nturebe ibyo ucamo ntiwumve ibyo abantu bavuga nturebe ibyo ntibikurangaze uri indatwa mu bagore uri indatwa mu bakobwa nicyo cyatumye agutoranya ngo si we wantoranyije ni njye wagutoranyije kubera iki uri indatwa mu bagore ni njye wagutoranyije si we wantoranyije kuzihe mpamvu uri inyamibwa mu bihumbi icumi uri inyamibwa mu nzovu wanasifiwe sana uri inyamibwa mu nzovu uri inyamibwa mu nzovu oh haleluya ngo rera akeye mu maso twereshwa n'iki n'umwuka wera dukeshwa mu maso n'iki n'imirasire ya Yesu muri we harimo imirasire y'ijuru muri we harimo umwuka wera urera ukikijwe n'imirasire yo mu ijuru utwikiriwe n'amaraso ya Yesu arakweza kweza umutima akweza ibitekerezo Haleluya. Haleluya.
ngura ke mu maso urera uri inyamibwa iruta abantu inzovu ntabwo usanzwe mwene data uri umwimerere uri kwawe uri guteye ntuzigereranya ku bandi ntuzareba abandi ngo wikompare nabo oya ntabwo usana ntabwo bari yari wowe uri inyamibwa mu bantu inzovu yesa shimwe uri inyamibwa mu bantu inzovu mu Baroma igice cya 8 ku murongo wa 29 no ku murongo wa 30 Bibiliya iravuga ngo kuko yabamenye kera yabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi ngo abo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije abo yatsindishirije yabahaye ubwiza duhaye se cyubahiro haleluya haleluya ngo yabamenye kera kuko ndi watoranye utamenye navuga nti watoneshwa utazwi nti watoneshwa utabahantu nti watoneshwa utaratoranyijwe mbere yuko abatoranye ngo yabamenye kera utaravuka utaraja mu nda ya mama wawe utaraza kuri isi waruzwe kera wari ahantu mu mutwe n'ibitekerezo by'Imana wari uryamye ahantu mu Mana ngo yakomeye icyo gihe kera ngo hanyuma ngo abo yamenye kera ngo yabatoranije kera oh haleluya ukiri icyo gihe ntiwatoranije umaze kuvuka icyo gihe ngo yaragutoranije duhese icyubahiro yaragutoranije ngo kandi gutorana gutoranya ngo gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se usena mukuru wawe usena musaza wawe uwo musaza wawe ninde uwo mukuru wawe ninde Yesu yaragutoranije kubera iki kuko usa nawe amen ugiye hantu ugasanga mwaratakaje umwana bakakuzana abana igihumbi none ugatangira gushaka wareba amano ukabona arasa n'ayiwanyu wareba amatwi agasa n'ayiwanyu wareba intoki usirebye intoki ze wategereza ukabona intoki ze zirasa n'intoki ziwanyu wareba amatwi uhita umutoranya umwana ati n'uyu kubera iki murasa Yesu nawe yaradutoranyije kera cyane ngo kuko Imana yari yateganyije ko tuzagira ishusho isa nawe hanyuma tube bene se wari uzi ko ishusho yawe ari ishusho ya Yesu Kristo ntiwarimo gusa mu ishusho y'Imana ariko noneho urasa nawe ngo iyo agiye imbere y'Imana wagenda avuga ngo ni mwene data niyo mpamvu biriya yatubwiye ngo noneho icyo uzasaba mu izina rye data azakiguha kubera iki uri muri umunara twari twarazimiye nk'intama twarazimiye aradushaka aratubona amaze kutubona asanga dusa n'ishusho ye aravuga ngo data dore abona asanze dusa waratoranyijwe n'umwami Yesu amen ngo abo yatoranije kera wumve abo yamenye kera yabatoranije kera abo yatoranije kera yarabahamagara appointed warahamagawe ufite umuhamagaro akazi kose urimo ukora gakore neza karimo umuhamagaro wawe inzozi ufite zishyire mu bikorwa zirimo umuhamagaro wawe imigambi ufite ishyire mu bikorwa uzasanga mu muhamagaro wawe ngo yarabahamagawe warahamagawe kuzamukorera warahamagawe kuzamushyira hejuru warahamagawe kuzamuvugira aho uzaca hose ngo abo yahamagaye yarabatsindishirije abo yahamagaye yarabatsindishije kubera iki kubera ko satani ahora aza kubarega buri munsi bati nuriya nawe ayi ayi baba
nuriya nawe nuriya none umwana wawe baba we nuriya nawe numukozi wawe ye baba we eh Yesu amaze kubona uko kwirwa turegwa buri munsi turegwa buri munsi nabyo atoya ngiye kubapfira njye bayikorera amaraso yanjye njyana yabo bo wabakiranutse njye mbu bunyabyaha uko niko Yesu yaguranye ubuzima bwe n'ubwacu uko niko gutsindishirizwa gutsindishirizwa no kuvuga ngo ni ukuvugirwa aho utarufite donc ningo mu avoka araza akakuburanira ukavamo cyangwa se bakavuga ngo wakoze iki cyaha undi akavuga ngo ntacyo yakoze kandi ari ufite ijambo ryanyu niko bajije bamere umujiji yavuze ngo ya ni oya yavuze ngo yego ni yego yarabatsindishiriza abo yamenye kera yarabatoranije kera abo yatoranije kera yarabahamagaye abo yahamagaye yarabatsindishirije abo yatsindishije yabagize ati yabahaye ubwiza kuko ibyaha bitubwira babi kamere zitubwira babi karande zitubwira babi satani abona uko aturega buri munsi ariko Yesu amaze kudukuraho ibyo byose yatwambitse ubwiza aduha ubwiza glory aduha gloire mu buryo iyo satani yongeye kutureba asanga dusa neza twambaye ubwiza bw'Imana reka mwene data nawe wambare ubwiza bw'Imana satani nagushaka akubura menya ko uri umutoni waratoranyijwe imbere y'Imana niyo mpamvu yakumenye kera yagutoranije kera yaraguhamagaye yaragutsindishirize yakwambitse ubwiza ibi bintu ubigumane birajyana n'abiya twasomye muri Yohana ko niwe wagushakishije niwe wagukunze kuva kera agushyiraho aragutoranya aguha imirimo akubwira kwera imbuto hanyuma akubwira ko azasubiza amasengesho yawe ibizi ni privilege dufite ubwiza bw'Imana muri twebwe dufite icyubahiro cy'Imana muri twebwe bitavuye ku mbaraga zacu bitavuye gukomera kwacu bitavuye ku byo twe twifuza ariko biva ku mugambi w'Imana ngiye kugusengera muri aka kanya gato umenye ko uri umutoni w'Imana umutoni w'Imana rero ntabwo wavutse kuri accident se kuba impanuka oya yakumenye kera utaravuka iguhamagara kera utaratangira gukora urabyumva iraguhamagara kera kujya mu muhamagaro wawe yarakumenye yakumenye kera yagutoranyije kera iraguhamagara iragutsindishiriza ikwambika ubwiza Imana iguha umugisha Imana iguhe kwambara ubwiza bwayo Imana iguhe kwambara icyubahiro cyayo ugendere mu mbaraga z'Imana ugendere mu bubasha bw'Imana niba utarakizwa utaramenya Yesu ntabwo wari waba mu batoni be ndagira ngo ngusengere wakire Yesu subira muri iri sengere uvuga ngo mwami Yesu ni umunyabyaha mbabarira ibyaha byanjye kinguye umutima wanjye injira muri iki umbere umwami umbere umukiza ubugingo bwanjye urakoze kumbohoye urakoze kumbabariye mu izina rya Yesu amen reka ngusengere Uwiteka Mana ikomeye Imana y'umuntu n'imbaraga ndasabira mwene data watoranyije ukamugira umutoni reka toneshwe nawe kuko ni wowe wamuhamagaye kuva kera ni wowe wamutoranyije ni wowe wamutsindishirije kandi umuhugwiza ndasaba ngo komeze umwiyereke kandi ukoreshe ubuzima bwe mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen.